Yes, twongeye kubasuhuza ndetse no kubaha ikaze ku Ntare Official. Twagarutse amubona, noneho ni Bemba yagarutse, ko yipampye kabisa ahantu ari nanjye ubwanjye nayobewe ukuntu nabivuga, ariko nta kindi kiba kimugenza, aba ari update, abaje kuduha update uko bwaramutse ndetse n'uko bwije, kuko amakuru turabizi ko nta handi mwayakura uretse hano ku Ntare Official. Bemba, mwaramutse mute? Twaramutse neza bwana Merci, turaho turakomeye kandi turashimira Imana. Ubonye ko mbyutse nibereye mu biti by'inturusu. Ni iby'inturusu koko. Cyangwa arabyita ngo ni inturusu, ariko twe tubyita inturusu, cyangwa uburyo wenda buri bantu bafite uburyo babivuga. Ariko turaje, ariko hari abavandimwe manje nasuhuza. Amakomenti yanyu ndi kujya ngenda nyabona, ba Jacques Rwamahungu, ba Cyrille Kanamugiro, abitwa ba Ingabire Josiane, muri he ko mutakikoma? Hari abandi bavandimwe, hari umuvandimwe umwe wanansuhuza ejo nimugoroba kuri ya nimero yanjye nabashije gushyira kuri screen, nawe reka musuhuze, mwifurize kugubwa neza, kugira Imana n'amafaranga. Ariko abakunzi b'Intare Official bose mbifurije kugira Imana n'amafaranga. Barahari rwose, baba batweretse ko badukurikiye kandi ko badushyigikiye, kuko amakuru tuba twabagejejeho aba ari amakuru yasesenguwe, amakuru yizewe, amakuru azwi neza ko ari ibintu byabaye. Yego, reka rero n'ubundi nkomeze nshobore mbagezeho ingingo z'amakuru. Ariko amakuru tugiye kubagezaho ni aya ngaya: FARDC na Wazalendo bongeye gukozanyaho. Turaza turebe ngo nihe FARDC na Wazalendo bari gukozanyaho, ku buryo haje kugaragara impfu z'aba FARDC wishwe n'aba Wazalendo. Turaza turebe ngo nihe bimeze gute. Uri kumva ko bakomeje koherezamo 23. Imirwano iracyakomeje hariya hafi muri Parike Nationale ya Virunga, hariya muri za Tongo. Ubona ko imirwano n'ubundi ikomeje, kuko naho turaza tubivugaho uko byitwaye, abari kurwana ni bande, abamaze kuhagwa nabo ni bande. Drone zongeye kurasa Aho muri ni iki he? gitondo. Aho Aho ni- baraje tuhababwire. Aho drone zarashe muri iki gitondo, zangirije ibiki, izo drone ni izande? Nyangezi imirwano irakomeje, aho Wazalendu baturutse muri parike baza kurasa, ariko intare za Sarambwa Ruce zamaze kubakuramo nubwo bari baje. Turaje ngo tumenye ngo nihe byagenze ute. Hari umukoloneli witwa Ntagawa yari yaragiye, ni umuzalendo, ariko yongeye kugaruka. Igice yagarutsemo ni ikihe? Yazanye n'abasirikari bangana ute se? Barashobora kuba bagaruka kuba bakontorora uriya aho hantu? Haje kuboneka undi mujenerali, ni nyuma y'uko hari umujenerali wasimbuye Pierre Rukumeta hariya muri Uvira, baza kumwimika. Hari undi mujenerali n'ubundi wongeye kwi autoproclama, araza arimikwa. Niba kuba generali rero ari kutime, nawe waje kuboneka hariya muri Uvira, nawe turaje kugira ngo tubabwire ibyabo. Bariya koko bashaka kurwana cyangwa bari gushakisha ni amaco y'inda? Reka rero tubirebere hamwe byose uko byitwaye, ariko mbere ya byose reka mnyuremo gake uko byitwaye muri Masisi. Ngo ujya gutera uburezi agira ute? Arabwibanza. Arabwibanza. Ko mu Kinyarwanda bavuga. Rero ko mbabwira iby'ahandi, ariko hose ni muri Kongo. Njyewe ndi umunyamasisi. Kamanze nababwira uko bimeze muri nimugoroba mu ma saa tatu za nijoro. Local defense zihari Agahira zihushijwe umu seigneur de guerre w'imyaka mike wiyise Apollo Abraham Aimable. Apollo Abraham, Abraham Aimable, ni ukuvuga ngo ni A A, kuko na Aimable bandika A U M ya. Ni ukuvuga ngo ni A ni triple A. Baramuhushijwe, ariko ama escorte ye abiri ararashwe aho yari ari kuzamuka ahantu bita za Buhimba. Za Buhimba niyo hasi hepfo ya za Cyungo. Ba Rwamahungu barahazi ya n'abandi bavuka muri biriya bice barahazi, abitwa Bawumari Ndamutsa arahazi kandi nzi ko bakurikira Intare Official. Uwo mujama arahushijwe, reka nsuhuze witwa Omari Ndamutsa, ni umunyetambi nawe, reka musuhuze. Ndamusuhuje uwitwa cyane. Janvier na Bonibo, uwitwa Ndete, Jalik de Ndete, ni fisi wa Bishando, nyakwigendera muzehe Bishando Mathias. Abo bose ndabasuhuje, na famille Mankizinkiko bose ndabasuhuje aho baherereye. Dr Biya, komera cyane, n'abandi bose. Ni ukuvuga ngo baramuhushijwe uwo nguwo Apollo Abraham, ariko amesikoti ye abiri ahasize ubuzima hariya za Buhimba. Reka nsimbukire hakurya muri za Kinyana n'ubundi umusozi bita Muzimu, intare za Sarambwe zawicayemo ku mirwano yari imaze iminsi, nazo zaranze kujyamo zitekereza ko Wazalendo bashobora kuba barahateze ibintu by'ibibombe, ariko intare za Sarambwe zabashije kuwicaramo guhera nimugoroba, nubwo amakuru tuje kuyamenya mu gitondo. Yego. Ndaza nkurikirane menye ngo pasite uwo bita Mwami wari uri hariya za Gahira niwe waba wawicayemo cyangwa ni Dabusiri Queen bakunde kwita Gatajano kazirarya niwe waba wavuye za Nyange akakazamo. Hari abandi barwanyi bitwa Bantwari Obedi bavuye muri Wazalendo bakiripotinga ubu ngubu nabo bari kurwana, yaba aribo bamaze kuhagera muri uriya musozi wa Muzimu. Yego. Kurikirane rero ndaza mbibasobanure neza mu yandi makuru n'ubundi baze kumenya ngo babandi ba Jean Marie Bonanebo baba baherereye, abitwa ba Mike Juliet bari guhiga butwari baherereye he, ba Kavumbi baherereye he, n'abandi ko bakomeje kwigira muri iriya mitwe. Reka twisimukire twirebere hariya muri Tongo. Guhera ejo hamaze kuboneka maiti 18 za Wazalendo muri Tongo, ni mu nkengero za Tongo hariya muri pariki ya Virunga. Yego. Bivuga ko reka mbasobanurire ziriya mayiti uburyo zaje kuboneka. Intare za Sarambwe zinjiye muri parike, ari ahantu ho bita kuki mpibagiwe ako gace kari muri parike ya Virunga. Binjiramo bababwira yuko hari ambushe cyangwa ambisikade zatezwe na Wazalendo ndetse na FDLR. Yego. Intare za Sarambwe ziravuga ati twabujije abaturage kugira ngo binjire muri iyi. Mu gihe rero tugomba kujyamo bisaba kugira ngo tujyane strategy, kuko ntago bizeye umutekano. Ntago hano wakwizera umutekano kuko ugiye kwinjira mu ishyamba ariko ntabwo uzi ngo babateze. Hari n'abakurira hejuru mu biti, hari nubwo bacukura n'imyobo ku buryo ushobora kwinjiramo nawe bakakuvisha imyobo. Birumvikana. Intare za Sarambwe hariya ni muri parike, ni ahantu hadatuwe. Ariko reka nsuhuze n'ubundi abafande bari muri operation hariya, harimo nka Colonel Badege. Colonel Badege muri aho mon colonel turamusuhuje cyane ku Ntare Official. Ku Ntare Official. Respect mon colonel, ndabasuhuje cyane kandi muri kubikora neza. Yego. Mbere yo kugira ngo binjiramo, ku makuru bari bahawe n'abaturage, bateyemo ikintu bita kompora, ariko buriya barafite ikintu bita jimeri. Bamaze guteramo kompora, izo kompora zagiye zica FDLR na Wazalendo, hamaze kuboneka imirambo 18 n'imbunda 18. Uri kumva ko niba ari n'abaturage bari barimo bafite imbunda ntacyo. Umuntu ufite imbunda bamwita iki? Umusirikare. Ntabwo ari umusirikare burya. Ntabwo abantu bose batunze imbunda ari abasirikare. Hari abo bita ngo ni abavore me arme, abajura bibisha imbunda. Hari n'abandi bita ngo ni abamilise. Reka nguhe nk'urugero, ubundi igisirikare cya Kongo cyangwa abakongomani bagenzi bacu bakoresha terme bakavuga ko M23 ari le rebelle, bakavuga ko Wazalendo ari le milice. Le milice na rebelle ubwo bikaba bitandukanye. Ngiye mbona ko ntatandukanye abarebere kuko ngo baravuga ngo le milice pro FRDC, donc bafatanyije na FRDC. Ni nkuko bavuga ngo abarebere bafatanyije na FRDC, ariko nabo ko bakabahereza agaterme le milice, donc bari muri coalition imwe na FRDC na leta iyoboye. Noneho icyo nshatse kuvuga aho ngaho, abo bose babonetse iyo mirambo yabo bafite imbunda. Yego. Kandi noneho ni ahantu hadatuwe, yaba ari ahantu hatuwe ibyo byari kumvikana wenda ngo hari abaturage babashe kuraswa, ariko noneho ni ikintu kitabaye bombardement aveugle, kuko cyageze kuri objectif. Abantu bafite imbunda 18 baza kugaragara bapfuye n'imbunda zabo bari kumwe nazo. Bamwe bari bambaye uniform, bambaye imyenda ya gisirikari cya FRDC. Yego. Bo ugasanga umwe yambaye ipantaro undi yambaye ishati. Hari abantu bajya bavuga ngo ino yanjye ngo ni ishati ya gisirikari, ariko ni ishati yo mu ariko noneho kino ingiyi yanjye Wazalendo bayibonye cyangwa FRDC bakayibona, bayiprofita bakajya berekana ko ari uniform, ariko isi uniform ni ishati irahenda byo. Ariko ntabwo nta muzalendo wapfa Niyo kuyigura ngofero yakora ya mafaranga. bayifatira Ino ngofero se yo nayo bayifatira, bakunda utubara tumeze gutyo. Abo rero bapfuye ni ukuvuga ngo ni bamwe mu bagaragara bari bafite imbunda. Ni ukuvuga ngo kugeza noneho kano kanya intare za Sarambwe zabashije kwinjira tena muri parike, cya gice bari bazitiwemo, kuko basa naho bamaze kuhafungura. Abantu donc abarwanyi 18 bitwaje imbunda bamaze kugira ngo Semwambi buriya bagiye kwa Papa Manu. Kwa Papa Manu urahazi? Oya. Yesu yitwaga nde? Manuel. Manuel nde? Manuel Messi. Iyo ugiye kwa Breja Emmanuel bavuga ngo ni iki? Hari abavuga ngo ni Emi, Emi, bavuga ngo Manu, Manu, Manude, ubwo Papa Papa Manu. Icyo ushatse kuvuga abakunzi b'Intare Official ndi kumva bari kukisobanukirwa neza. Ariko sinzi ko bariya baba Manu yabasha kubakira kubera ibikorwa byabo, sinzi ko Papa Manu arabatoza, ariko arabatoza. Oya, ntabwo Papa Manu ntabwo yabakira, buriya yakira abantu b'intoranywa, abantu bagize ibyo bakora byiza. Reka twisimbukire n'ubundi turebere ahandi, reka tubanze twajya kuri drone yarashe. Drone yongeye kurasa. Ni uguhera saa 11:30 ahantu hari ibirombe by'imari, aho bita Twangiza Mining Company. Iyo Twangiza iri ahantu bita muri secteur Ruhinja, ni muri teritwari ya Mwenga. Muri teritwari ya Mwenga ni hafi ya za Kiziba. Kiziba kabiri. Ari Kiziba, ari Kiziba, ni Kiziba. Ni ukuvuga ngo drone kugeza amagingo tutari twamenya aho yaturutse, ariko mfite amakuru abiri, ndavuga ngo niko cyabivuga, inkuru ebyiri. Ni amakuru abiri. Amakuru abiri. Inkuru ebyiri. Inkuru ebyiri. Ikinyarwanda kirakomeye. Kirakomera. Bamwe bari kumbwira ko ari drone zaturutse Bujumbura. Yego. Abandi bakambwira ko ari drone zaturutse, iyo drone ngo yaje ngo igwa ngo Rubuto. Abariyo baza kohereza ngo ariko ngo yari iturutse muri Kindu muri Maniema. Ngo niba wenda urugendo sinzi uburyo bayikomandinga kuko nge ntabwo mbizi. Bakavuga ko iyo drone ishobora kuba yaturutse Bujumbura, kuko urabizi ko Bujumbura igikomeje kuba indiri, sibyo? Indiri ya FARDC na za Wazalendo na FDLR bakomeza kuza kugaba ibitero ku baturage b'abasivile muri kiriya gice cya hariya. Ubona ko n'ubundi njyewe ndemeza ko ari bo bashobora kuba bayohereje, kuko wenda bamwe babivuga ngo ishobora kuba baturutse za Rubutu. Yego. Ariko ikiriho cy'amakuru nuko yaje iza gusenya ibikorwa remezo. Nuko ngo hariya kuri Twangiza Mining ni ibice byacukurwagamo amabuye n'agaciro n'Abashinwa. Aho ngaho n'Abashinwa rwuya. Ariko M23 ikimara kuhagera imera nk'aho ibyo bikorwa ibihagaritse, birahagarara, kuko uri kumva ko bari basigaje nk'imyaka, abo Bashinwa bari basigaje nk'imyaka, bari barafashe imyaka 25 ariyo bishyuye leta yo kwa Gisegeti. Banza bari bamazemo nka 23 ahari bari ku exploiter, ariko ngiye mvuga ko amafaranga ari nka abari barayariye simbazi, kuko urumva icyo gihe ari kwa Joseph Kabila. Reka tujye tubivuga uko ibintu biri. Vincent ntabwo ari Gisegeti wari yaragiye ku butegetsi, ariko buryo bibaye perezida n'ubu ngubu bibaye perezida, ibibazo byose byabaye muri guverinoma urabyipevera. Ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu bariya Abashinwa wenda M23 imaze gushinga guverinoma yuzuye, nabo baza bakabwira ati twebwe twitwaragiranye amasezerano n'igihugu, baraduhereza, mugomba kuyubahiriza. Twebwe muka perezida ntago ari igihugu. Perezida ntago aba ari we gihugu. Igihugu kiba bagiranye amasezerano n'igihugu, nimba igihugu ugiranye amasezerano nacyo kiba kigomba kuyubahiriza, ariko ubuhagarariye icyo gihugu aba ari perezida. Aba ari perezida yashyizeho amakoro, nawe bashobora kuvuga ibyabo. Drone rero yaje irasagura kuri bya bimodoka, nako niba ari ibimodoka bya bimashini byari biri aho bifunze, no kuri amazu yo muri Twangiza Mining. Yego. Barabyangiriza, barongera basubirayo kugeza amagingo nk'ayo. Cyakora intare za Sarambwe cyangwa abasirikare ba M23 na Twirwaneho bacungaga hariya, nta wakomeretse nta n'uwapfuye. Yego. Hari n'abandi bazamu n'ubundi bari bahari bishyurwa n'Abashinwa. Abo ngabo nabo nta wakomeretse nta n'uwapfuye. Gusa ikintu cyangiritse cyane ni ya magroupe électrogène yazanaga ibijyanye n'umuriro w'amashanyarazi. Muri icyo Ibyo kinombe. babyangirije ku buryo bimwe byanahiye. Ubona yuko byagize impact mbi, ahubwo ubona ko guverinoma ya Kinshasa ishaka kugira ngo hariya ihasenye ku buryo wenda na M23 itazakenera kuba yakwexploita, M23 na Twirwaneho kwexploita amabuye y'agaciro ya hariya. Ubwo ni ukuvuga ati bahombe. Bahombe, ariko rero abo ngabo ntabwo ari uguhombya M23, ahubwo ni uguhombya ba Bashinwa baje kugura. Njyewe niko mbyumva. Kuko tubona ko M23 atari n'icyo ngicyo igambiriye cyane. Nyota ebana. Oya, buriya rero Carnegie energy ifasha energy mbese, energy. Iryo jambo ntabwo uryumva. Energy. Energy. Icyongereza. Energy. Bon. Uravuga ugatakaza imbaraga, ukagira uti ugatakaza imbaraga. Biba bisaba kugira ngo izo mbaraga ka energy kongere kagaruke. Wongere uzirekipere. Birumvikana. Ubundi rimwe na rimwe mba ndi gukoresha amazi, iyo ntakoresheje amazi nkikoreshereza Energy. Energy. Yes. Reka twiyizire noneho tuze kureba imirwano iri kubera muri Nyangezi hagati ya M23 n'abarwanyi ba Wazalendu bafatanyije na, donc bari kumwe na FARDC, ubundi bari kumwe na FDLR. Ah, njye mba nicariye nanjye, reka nduhuke. Wicara, uba wicaye wa. Bafatanyije, donc FARDC ifatanyije n'izo za Wazalendu, za FDLR n'izo za Maimai. Ni imirwano yatangiye kuva ejo, baza kwataka mu bice bigiye bitandukanye biri muri Nyangezi. Baza kwataka ahantu hari intare za Sarambwe bita Bangwe, baza kwataka ahantu bita Mushenyi, baza kwataka ahantu bita Mwenda, baza kwataka ahantu bita Murende. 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 Aho hose rero baje kwataka, barahatatse rurakocagurana. Urukumva ko burya isasu aba ari isasu, tujye tuvugisha ukuri. Bararasana, rimwe na rimwe twavuga ko hari igihe M23 ishobora kubona ko ibintu bikaze, ikaba yakorana withdraw. Withdraw rero niriya Gusubira bita inyuma. gusubira inyuma cyangwa repli stratégique, bakaba bayikora. Ariko ikigaragara hariya ni uko barasanye umunsi w'ejo urira nijoro mu ma saa 5. Intare za Sarambwe ziradivansinga n'ubundi, ziza kubakuramo, ziza kubakurana muri ariya mavilaje uko nakubwiye, ni amavilaje ane. Hariyo Bangwe, Mushenyi, Mwenda na Murende. Baje kubakuramo nijoro, ariko ku makuru avuga ko hari force za M23 zabashije kuza kuramforusa M23 bari hariya muri Nyangezi kugira ngo babashe gukuramo bariya barwanyi. Babakuyemo. Muri iki gitondo rero uko biramutse ni ukuvuga ngo muri ariya mavilaje nk'uko nyakubwiye, M23 yabakuyemo, ahubwo iri kubakubita iberekeza aho bita Kahinga. Kahinga iracyarimo FARDC na Wazalendo. Urabyumva? Iyo Kahinga ni naho bari Ariko guhungira. nayo ni agace navuga kamwe, akandi gace karimo M23. M23 rero kugira ngo naho ngaho muri village ya Kahinga naho ibakuremo. Ikintu cyo nyankunda kubwira abantu ni uko abantu bahanganye, abantu bari kurwana, abantu bari kurasana ku rugamba, muba muri abaturanyi. Ni ukuvuga ngo muri biriya bice rero M23 ituranye na za Wazalendo, ituranye na FARDC. Ko baba banekana umunota ku munota. Uretse ko utapfa kuneka M23 uri Muzalendo biba bigoranye. Ubona yuko rwose ari ikintu cyo navuga ngo ni ibintu biba biruhije kugira ngo uzapfe kuyineka uyishobore. Ni ahantu rero navuga ko M23 hariya ubona ko harimo izo za Wazalendo n'ubundi zituruka mu misozi, zikaza ziri kwiturukira muri ayo mashyamba n'ubundi. Noneho kwa kuza ziturutse mu mashyamba, bakaza baje kugira ngo bo ntabwo baba bashaka kugira ngo babe bafata, ahubwo baba bashaka kugira ngo bateze umutekano muke intare za Sarambwe. Nibamara kuzitesha umutwe, noneho intare za Sarambwe niba zatoroka, niba byagenda ute, ukabona ko ari ibintu navuga ko biba bigoranye kugira ngo intare za Sarambwe n'ubundi zibe zatoroka. Ntabwo zatoroka. Waje kunywa amata. Zirakamwa aho ngaho hepfo. Hano hepfo ndi kubona hari inka nziza. Reba ziriya, ariko ziriya nka zirakamwa. Zirakamwa? Zirakamwa rwose, ubona ko zimeze neza. Yego. None wenda icyo nakomereza n'ubundi ndi kukubwira nuko intare za Sarambwe ubona yuko ibintu zo zikomeje kubikora mu buryo, ku buryo hariya muri Nyangezi nta mbaraga umuntu yavuga Wazalendo n'ubundi bafite zo kuba babasha kuba banetraliza, buretse kuza guhungabanya umutekano. Ndetse kuza guhungabanya umutekano nta kindi n'ubundi babasha gukora. Nta kindi babasha gukora uretse guhungabanya umutekano n'ubundi w'abaturage bahariye. Yego. Ariko uno musozi wawubonye? Nawubonye. Haraguru burya hano niho, hano ni ubutayu. Aha ni mu butayu, niho abantu ndi kubona baza gusengera. Oya burya na Yesu nawe. Hano haraguru gatoya ndi kubona abantu. Burya na Yesu nawe yarazamutse ajya mu musozi. Yego. Aragenda arasenga. Noneho aza guhinduka, abo yari yajyanye nabo baza kumubona yahindutse. Babyibazaho. Birumvikana. Babyibazaho. Niyo nawe wagenda ugafata umwanya ukagenda ukajya musozi ukagenda ukinginga Imana, ibyo uri kubwira Imana, Imana irakumva. Sibyo? Yego. Nicarira aha ngaha nongere nicare rwose. Aha hantu nicarira aha ngaha. Noneho ingaruke noneho kuri, urabona ko wenda drone maze kuzivuga hariya muri Twangiza Mining. Reka niyugire kuri groupe ishyashya yabashije kongera kuboneka hariya muri teritwari ya Uvira. Muri teritwari ya Uvira hari umutwe mushya witwa MPDRP waje kugira umuyobozi mushya. Donc ni umuntu wakoze umutwe wa Wazalendo ugomba gufatanya n'igisirikare cya FARDC. Aza yitwa Pascal Biriho. Pascal Biriho. Yego. Ni general autoproclamé waje gukorera umunsi mukuru muri teritwari ya Uvira ahantu bita Rugenge. Niho ibirori byabereye. Yego. Abayobozi ba FARDC baraza. Ejo bundi namabwiye ko ari wasimbuye General Pierre Rukumeta. Ubu ngubu habaje kuboneka undi nawe waje kugira undi mutwe witwa MPDP waje nawe kwishyiramo ko aje kurwanya mama 23 afatanyije na FARDC, afatanyije afatanyije na nizo za Wazalendo, afatanyije n'Abarundi kugira ngo baze kurwanya M23. Ni ibintu byabaye nko kwimika pasitoro, kuko yahamagaje umunsi mukuru aravuga ati nanjye nk'umusivile cyakora narize ngo afite amashuri 4 yisumbuye 4e secondaire, ati nanjye ndi generali ngamba abana naguze imbunda, kuko baragenda bakagura na FARDC bakagura na FDNB aho bazibonye. Niyo babonye ku buryo bica abapolisi n'abasirikare ba FARDC barabica kugira imbunda bazifate. Nawe yamaze kwigengera, yaje no gusinya aranarahira yuko ngo aje kurwanya mama 23 bizamuhira. Ibyo ni ibirori byabaye hariya. Yego. Reka noneho ariko ndacyafite iminota ingahe? Hano ndi kubona ndacyafite iminota ingahe kugira ngo nihutishe ano makuru. Ihutishe kubera ko tuba tugomba no kugira ngo tujye kubashakira n'andi makuru. Yego. Niba hakiri iminota mike, iminota ingahe? Hasigaye nk'umunota umwe. Umunota umwe ni mukeya. Umunota umwe ni mukeya, umuntu aza kunyongera kugira ngo naho mbivugeho. Nayo nabivuze muri mu ngingo mbivugaho. Ariko noneho hari koloneli witwa Koloneli Ntagawa Rubaba wari warajyanwe muri sekiteri ya Baraka, amazeyo icyumweru kimwe, ariko yari amaze imyaka 5 adepurowinze hariya hejuru. Niyo wagiye wica Abanyamurenge, agiye akora n'ibindi bikorwa bitari byiza byo kubangamira Abanyamurenge. Yongeye kugarurwa hariya za Bibogobogo aho bita ku musaraba. Yego. Bazana n'undi witwa Koloneli Karateka hariya kuri za Murima. Abo bose bari hariya muri territoire muri secteur ya Baraka, bongeye kugarurwa hariya kugira ngo baze guhangana na Twirwaneho na mama 23. Abangaba se Bari muri za Wazalendu nabo, muri iriya mitwe ya za Wazalendu. Se biraza kubahira ko? Biraza kubahira nyuma yo kugira ngo baze, ariko bagiye kugera hariya za Bibogobogo, hari agace, donc ntabwo baciye bagiye baca mu nzira zigiye zitandukanye kugira ngo baze guhinguka muri iriya defense yabo iri ahantu bita ku Musaraba. Ariko hari abaje kugwa muri embuscade y'intare za Sarambwe n'amadubu, zifata amatekwa 11. Bose? 11 bose bafata amatekwa. Abashatse kurasa babiri bahita bakubita isasu ryo muri casque yo mu mutwe, babiri Basize barahagwa. ubuzima. Abandi 11 babatwarwa imbumbe. Uri kumva ko ntabwo navuga ko ibyo ari bavanye Baraka ko biri kubahira, kuko baje bakimara kugera hariya n'ubundi deployment zabo bari bajemo nazo bibasha guharibika, abo babashije kuraswa. Ubona ko hariya muri Minembwe, muri Imurenge, intare za Sarambwe n'amadubu bakomeje kubyitwaramo neza, kandi reka mbifurize gukomeza kugirana ubufatanye bwiza, kuko n'ubundi barafatanyije. Abakunzi b'Intare Official rero, murabizi ko mugomba kuba mufite Imana, muranayifite, ariko mukagira n'amafaranga. Reka mbifurize kugira Imana n'amafaranga, mukomeze mugubwe neza kandi mukomeze mubeho neza. Reka nkomeze ngende mbashakira andi makuru, n'ubundi nze kubabwira n'ukundi biraba bimeze mu kandi kanya karaza. Cyaho cyaho, mukomeze mugire umunsi mwiza kandi mukomeze mugire koko Imana n'amafaranga, kandi mubikorere mubyitayeho. Nimba rero ari ubwa mbere ubonye kuri Intare Official, ubonye ibiganiro kuri Intare Official, ibiganiro makuru aba ari amakuru ya update, twibutse gukora subscribe. Kanda kuri subscribe kugira ngo ujye ukomeza ubone amakuru kandi uyabonere ku gihe, amakuru ari update. Bemba muzajya muba muri kumwe buri gihe, murahorana. Abamuzi baramuzi, bamajije kumumenya. Uyu ni Merci muri kumva, tuba turi gufatanya kugira ngo turebe ko ano makuru yabageraho kandi akabagereraho ku gihe. Murakoze cyane, turabakunda. Umugani wa Bemba, nimugire Imana n'amafaranga.